deserve your love. Reka nsingize urubanza Mama, Rwanda rwiza, Rwanda rw'imisozi. Gahaze bikwiye no kutera imbere ubu
kuha nguva mubukombe uti ndubukoroni namati bihugu byayo goza Afrika yose nonuraganje mubwigenge tubukomeye uko turi twese komeza imihigo Rwanda dukunda duhagurukiye kukwitangira ngo amahoro asabe mu bagutuye wishyire wizane muri byose urangwe n'ishyaka utere imbere uhamye umubano n'amahanga yose maze ijabo ryawe riguhe ijambo uyu munsi ku mubireba no kuba turi hano twese turabikesha Imana Data. Niyo mpamvu na gahunda zacu zose uko tuzikora tuziragize Imana. Kugira ngo rero tugihagaze dusenge Imana, tugiye gusenga Imana tubiho n'umushumba Pastor Ngoga aradufasha mu isengesho, hanyuma tuze kubona kumeza gahunda zindi zikurikiyeho. Tugushimiye kuri Imana nzima, turagushimiye kuri Imana idukunda, waradukunze uduha umwana wawe Yesu Kristo kugira ngo atwitangire. Uyu munsi tube duhuye duteranye turiho duhumeka tugushima dufite imitima inezerewe, ni kubw'ubuntu bwawe watugiriye uduha umwana wawe. Turamushimiye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turamushimiye Mana kubw'igitekerezo washyize mu bakozi bawe cyo gutangira Kigali Harvest School, kuko uri Imana isezeranye igasohoza, kandi ibyawe bitangira ari bito bikarangiza byabaye ubukombe. Turagushimiye aho ugejeje kino kigo, turagushimiye kuko imirimo itangaje urimo gukora muri iki kigo. Turagushimiye kuri Imana nzima, turagushimiye kuri Imana itanga ubuzima, turagushimiye kubw'abanyeshuri bamaze kurangiza hano kandi batanga umusaruro mu gihugu, ku miryango yabo ndetse no ku itorero. Turagushimiye kuri Imana y'urukundo n'ubuntu, icyubahiro kibi cyawe mwana. Turakwereka iyi mirimo igiye gukorwa hano muri Muhango, kandi uze kurangizanya natwe neza. Abari mufate ijambo bagira icyo bavuga, bayoborwe n'abo bavuga amagambo yubaka kandi ateza imbere abantu bawe, kandi turasabira umugisha ubuyobozi bw'itorero, ubuyobozi bwa Kigali Harvest School ndetse n'abarimu, wamugisha kuko uwo niwo murimo wawe kandi muzima uzawubibukire ku munsi w'amateka mwawe, ko uri kumwe natwe kuva bitangiye kugeza bishoje, kandi uzakomezanya natwe mu gihe cyose kiri imbere mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ababyeyi rero mwabyumva neza, gusa ayo mashyi ni ayanyu, kandi natwe turabashimiye uko babikoze mu mwanya wabo no mu mwanya wacu. Mera aba bana bafite amashyi menshi cyane. Muri materinere no muri primere bose bakoze neza, hanyuma abasigaye bagera kuri 220 muri bo abasibiye ni 10 gusa, abazimu kandi 210. Abo bana ntimwabakomera amashyi menshi cyane. Abasibiye nabo turabizi neza ko ubutaha bizagenda neza. Yego, ababyeyi rero twabakiriye hano ku ishuri, tugira abafatanyabikorwa. Hari abafatanyabikorwa twatumiye, ubuyobozi bw'inzego z'ibanze za Leta turakorana bya hafi, batubwiye ko bari buze, hari imirimo babyukiyemo, nibaza turababereka guhera ku kagari kugeza ku murenge. Dufite abandi badufasha baduhugurira abarimu bakadufasha no mu bindi bitari amafaranga, ariko bigira agaciro kanini kurusha amafaranga. Abo nabo ntabwo bari baza, nibaza turababereka. Wungirije wa Evangelical Restoration Church
ni nabo banyiri ikigo ni ba bosi bacu nagera rero ngo aho umuvugizi mukuru yicaye ahaguruke ababyeyi benshi bashobora kuba batamuzi ahaguruka basuhuze namwe mudufashe kumwakira karibu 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 papa tugendera ku ntumbero y'ububyeyi cyangwa se y'umuryango rero uko mumubona hariya twese n'abana hano tumwita papa kandi nawe agerageza gukora inshingano z'abapapa z'ababyeyi igihe cyose tumukeneye turamubona aragerageza uko ashoboye mu nshingano nyinshi afite ariko igihe tumukeneye tukamubona kubera rero uwo mwanya n'ubwitange agira nagira ngo mwongere mumfashe ababyeyi n'abana dukomere Imana amashyi kubw'umurimo akora ahangaha Parade, we turn about, turn about, turn. 1, 2, 3, 1. Parade, we...
But we who believe in God, we shall change it into a place of blessing in Jesus' name. We shall change poverty into riches. We shall change poverty into riches. We shall change poverty into riches. We shall change famine into much food. Those without parents will get them. We shall change sinners into God's people. Amen. Amen. And not only that, verse 8, we keep on being stronger until we appear before God in Zion. God bless you all. In Jesus' name. Amen. Amen. Ndikubwira inkuru y'umugaragu w'Imana Yakobo. Yakobo ubwo yavaga I Berisheba agenda yerekeje I Harani. Ahunga mukuru we Esawu ubwo yendaga kuzamwica mu gihe cyo kwirabirira se. Nuko kuko Yakobo ava I Berisheba agenda yerekeje I Harani, agera ahantu araharara buracya, kuko izuba ryari rirenze, yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura, aryamaho, arasinzira, ararota. Ararota abona urwego rushinzwe hasi rukageza umutwe mu ijuru abamarayika b'Imana baruzamukiraho bakarumanukiraho kandi Uwiteka yari ahagaze hejuru yarwo aramubwira ati ndi Uwiteka Imana ya sogokuru Aburahamu Imana ya Isaka iki gihugu uryamyeho nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikasi n'ikusi kandi muri wowe no mu rubyaro rwawe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha dore ndi kumwe nawe nzakurindira aho uzajya hose kandi nzakugarura muri iki gihugu kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye
abonye yuko atamutsinze akora ku mutsi wo kunyonga itako rya Yakobo urareguka bagikirana. Uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Undi aramusubiza ati sinkurekura utampaye umugisha. Aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Nuko uwo mugabo amaze guhesha Yakobo umugisha, Yakobo aramureka arigendera. Ni koko guhindurirwa izina ni iby'igiciro cyinshi cyane. Uwari Yakobo umuriganya ahinduka uwo amahanga yose azaherwamo umugisha, ahinduka sekuru w'Abisiraheli bose. Ese
Yeah.
bakunda ibyiza by'u Rwanda namwe imitari y'abataramira Mwenyembele kushimile uyogozi gilishu.
directrice na staff yiwe n'abarimu bagenda bakora umurimo uhambaye cyane wo kuturerera abana kuva umwana utazi kuvuga akagera hasi kuvuga no kwandika no gukora ibikomeye nka biriya bakoze ibintu bikomeye cyane tubashime tubakomera amashyi cyane yumva vraiment ayo mashyi ntabwo munezerewe murakoze cyane ikindi dushimira imana turashimira umuyobozi wacu mukuru Apotre Yoshua Ndagijimana ni umubyeyi wacu niwe yashyizeho iki kigo kandi agishyiraho kugira ngo abana b'abanyarwanda bige neza batange amafaranga makeya kandi bagere ku ntego uwo mubyeyi yagize uruhare rukomeye cyane kubona iri shuri ryacu mu ishuri amafaranga ushyize ntari hagana mirongo irindwi ntabwo nabitanga mirongo irindwi ahandi bari ibihumbi magana abiri magana atatu magana ane kandi bajya muri kompetisiyo tukaba aba mbere ni ukugira rero ngo abana b'abanyarwanda bafite ababyeyi nabo bafite ubuzima buciriritse nabo bashobore kujya gute kwigisha abana mu mashuri meza kandi amashuri ya gikirisitu nabibonye ko dufite abapasitori beza cyane nabibonye ko ijambo ry'imana dutoza abana intego nyamukuru cyane akaba ariyo kugira ngo abana bacu tubatoze ijambo ry'imana tubigishe ubumenyi ariko tubigishe gutinya imana kuko iyo utinya imana iguha byose tubashimire cyane ku bwitange bwacu mutagize icyo mutakora ntabwo fate rimwe mutangamire ruhande uko mushoboye tukaba tubashimira kuko mudufasha kugira ngo dushobore gutera imbere imana ibahe umugisha reka dukomeze gahunda rero yo gutanga seritifika z'abana bacu kandi turabakunda mu izina ry'umwami Yesu Kristo haleluya kwiga materineri iyo ya mbere n'iya kabiri ntihari kugeza na n'ubu arakoze umuyobozi wacu nagira ngo mumfashe tumushimire ijambo ryiza atubwiye uyu mwanya rero tugeze mu mwanya wo guhesha abana umugisha ababwiye ngo muvuge abana wagira ngo nta fanta mwanyoye ndagira ngo abana ba p6 bose p6 babandi bose bambaye ingofero bahaguruke rero bahaguruke abandi bari hehe abandi muze mwese ibintu bikorerwe hamwe birori pentingi yarangiye ageze ku mwanya wo kubahesha tugeye turirimba twese duhimba Church, ya
nyakuba muyobozi wa Kigali Festival School nabo mufatanyije nyakuba wa president wa komite y'ababyeyi barerera muri Kigali Festival School nabo mufatanyije kuyobora banyakuba abashyitsi mwaje muri ibirori mu nzego zitandukanye banyeshuri bagenzi banjye nejejwe no guhagarara imbere yanyu ngira ngo mbashime kuri uyu munsi dusoza umwaka w'amashuri wa 2017 natwe tukaba dushoje icyiciro cy'amashuri abanza mu izina rya bagenzi banjye turagira ngo dushimire Imana yacu yabanye natwe twese muri uru rugendo buri wese ahagejeje turashimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu burangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame irusha intambwe bwaduteguriye gahunda nziza y'uburezi bufite ireme turashimira ubuyobozi bwa Restoration Church bwadushyiriyeho ikigo cyiza turashimira ubuyobozi bwa Restoration Church bwadushyiriye iki kigo cyiza twigaho cya Kigali Festival School tukatorezwa uburere umuco uburezi n'ubutwari turashimira ubuyobozi bw'ikigo n'abarezi bacyo buduhozaho umutima mu kuduhure uburemi ubumenyi uburezi n'uburezi turashimira ababyeyi bacu mu nshingano zabo zitoroshye badahwema mu kudushakira icyo ari cyo cyose cyatuma tumererwa neza mu bufatanye bwanyu twese ntacyo twabona twabitura keretse kuzamura ibiganza tubifuriza umugisha w'Imana mw'abana bazirikana.